Ndanga pe. Ariko wajya kureba boss nkamubwira ko noneho akazi nakemeye, nubwo hashize icyumweru ariko ntabwo yakanyima. Ahubwo reka njye kumureba. Reka njye. Ame boss. Imifuka 100 ya sima. N'amatara 100. Rezete bara. Mahinga ndazabaye nk'imbwa yuriye urugi nako ikinyabwoya. None se ugiye ko n'ibika? Ye boss, anumye kurangura wawe. Agutumye kurangura? Ariyo se, ariyo ngo njye kumureba? Ariyo. Reka ngende murebe. Boss, murashaka iki? Shaka iki? Nari nje noneho gukora ka kazi, noneho nari nakemeye. Wajya wakumva noneho nta kazi kagihari, nagahaye umwana wo mu rudanda vuba nonaha. None none. Ariko mana yanjye, nyakugize uyu munsi noneho ntibaho. Reka ntaha, ariko nta kundi. Ganiriyeho ubu se saa 13 zingereyeho, ariko se ubu ngubu ndibona njya mu rugo ntibaribonye icara, nubwo n'ubundi ntariho, ariko reka navanze. Ah! Mama we! Icyo si cya cyana cy'indambira. Ese ko cyari kibazo kizaza mu kwa 13, mu kwa 12 nako, none nkaba ndakize, none hadashije n'icyumweru kimwe. Yawe, reka njye kumva ibyacyo. Apo, ura nicyo. Burya ni uyu. Ntacyo se wavugaga ibyo? Ntacyo se nyine byaranze nyine. Byanze se, byanze bi. Ariko noneho rwose, noneho ngiye kubasaba imbabazi, niwenda nzajya mbikura ku mva bunyirireho nicaye, nzajya mva mu gitondo ngere nimugoroba saa 7 rwose, ntabwo nzongera. Mva mbese. Ubwo uzongera ubunebwe bwawe wahenewe nako waba usawe. Rwose papa, nanjye kiriza, ni ukuri rwose ntabwo nzongera, rwose ntabwo nasubirayo. Umva, nsubiyeyo naba ndinjije, ariko se ubundi ndeke da. Twizera ko yabashimishije cyane. Icyo tubasaba ni subscribe. Murakoze cyane.